imibare bivuga ko abasifuzi mirongo itatu bo bonyine bafite ibyemezo bibemereragusifura karate mu rwanda babiri muri bo nibo bonyine bafite ibyemezo bibemerera gusifura imikino nyafurika mu gihe ari we wenyine ufite ibyemezo bimwemerera gusifura imikino y'isi zimwe mu mbogamizi bahura nazo zirimo nk'izingzi bamwe muri bo batubwira ariko arik icyoyo giterwa cyane cyane no kuba tutabasha kubona amarushanwa amarushanwa yo mu rwanda niyo yajya atuma tubasha kubona n'abasifuzi baza gusifura ariko niba dushobora kubona irushanwa rimwe mu mwaka birumvikana abasifuzi ntabwo baba ba ntabwo babasha kumva yuko baza muri uwo mwuga bakajya basifura kandi noneho bikabereka ko bazabasha no kuzajya bajya no gusifura ku rwego rw'isi cyangwa se ku rwego rw'afurika ntabwo waba utabasha gusifura mu rwanda kubera utabonye aho usifura ngo ubone uko wiyaminiya cyangwa se aa ugira motivesheni yo kuzajya gusifura ku rwego runzaho ngwiyahamya kode bitarabinjiramo doko ntibarabisobanukirwa ntibarabyumva neza ibyo ari byo ni nayo mpamvu birimo gusaba ko bashyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo abantu babyumve babikunde babishishikarire babishishikarire kubijyamo nyine urumva niba ikintu utaracyumva ntabwo wanakijyamo ariko igihe barimo kugenda bakikwigisha uko bagenda bakikwigisha tapi paritapi ugenda ukimenya bikarushaho kugenda usobanukirwa icyo ari cyo bigatuma noneho winjira muri cya kintu neza ukabasha kugikora uko bikwiriye nubwo basozaga amahugurwa y'abasifuzi yabereye mu karere ka huye Metwe mwizerwa jadon usanzwe ari umutoza akaba n'umuyobozi wa akademiya z'inshikara titoza abana mu karere ka huye uyu ni nayo muyobozi w'abasifuzi ba karate mu rwanda uyu kandi asanzwe ari n'umusifuzi mpuzamahanga ku rwego rwa international A aratubwira ingamba bafite ngo abasifuzi biyongere ikintu turi kubafasha turi gutegura cyane nka federation ya karate mu rwanda amahugurwa menshi tukanabafasha no kuba twabaha ubushobozi bwo kujya gukora ibizami mpuzamahanga nk'ubushize murabyibuka federation ya karate mu rwanda yateguye shampiyona champion mu rwanda buriya tuba turi gufasha abasifuzi batabasha kubona ubushobozi bwo kujya hanze kugira ngo iyo haje amahugurwa nk'ayo ngaya ku rwego mpuzamahanga abere mu rwanda babashe kuyakora kandi bazamuke ari naho abadufite bari ku rwego rwa afurika bandi babiri bahakorera ibizami barabitsinda ubu tukaba dutegura n'abandi indi kompetiyo ziri hafi aha mu buryo rejonari zabera Nairobi, kugira ngo abari burangize aya mahugurwa batsinze bazaje gukora n'andi mahugurwa ku rwego rejiyonali i nairobi mu kwa mu basifuzi mirongo itatu bemerewe gusifura karate mu rwanda batandatu n'abagore mu gihe habaga bari mk2 na televiziyo y'u rwanda mu karere ka huye